bintu biraryoshe namwe ibintu bibinshi ibintu bintu ni byiza nabwe ibintu ari sawa ya ibintu ari sawa ni bibishe ni bisarira ni ibintu byagoya nirugo ibyo byose turaje tubivuge neza tuzababaze ijambo sawa aho barikuye nimba atari mu Cyongereza kandi bivugwa ukubiha no kubihirwa no kugora abantu kubasaririra karame karame yego no mu nkengero z'igihugu mu bihugu by'abaturanyi no ku mugabane wa Afurika hose ibihugu 55 imipaka yose yego hose hose mu bihugu hose tubikuremo Afurika isubirane nk'uko yari imeze kuva kare kose abafashe imipaka batarayifata uko Afurika yari imeze niko izasubira nta kiba rimwe mu mateka nimba Afurika yarabayeho nta mipaka iri ihari irimo izongera isubirane umwimerere wayo gakondo yayo kuva kare kose yahoranye yego yego ababirabura b'ibisambo sobanuye rero aba tuzabakizwa na gahunda gahunda nziza imana yishimiye izamanura bamarayika b'inkota zityahanye baze bazure n'abapfuye bose barwana urugamba rw'amahoro wa politiki nziza y'amahoro ruherekejwe n'umurindi wa demokarasi nziza kandi yihuse tuzarutsinda nitubatsinda nabo tuzabarute tubafashe tubasigasire tubarindira umutekano n'imiryango yabo n'imitungo yabo niyibarekere bityo rero bumve icyanga cya politiki nziza y'abaruda yego kankubaza ikibazo hari umuzungu mwari mwahura akakubwira ngo wange uwo muturanyi wawe muturanyi bariya basaza n'abakecuru babatera injunga babatera ibipindi igihe cy'ibipindi cyararangiye hari umuzungu cyangwa umunyamahanga wari wacanga akubwira ngo anga mugenzi wawe ngo kuko mutari ubwoko bumwe ubwoko bw'abanyarwanda se baranabuza ahubwo ni abanyapolitike gito b'abanyafurika nibo bazana izo ngengabitekerezo mu bakeri bato bakabaryanisha nge nibo nze kudirengana nabo abazungu bakunda abantu bikundira amahoro ntabwo bashaka abanyamahane nk'abo ngabo usobanuye haruguru wariya abazungu barasobanutse ubuse wowe usobanutse unasobanukiwe ku ngingo runaka hari uwaza kugutekinika ngo akubeshe ngo azihinduremo inabi wamukundira ni muri urwo rwego rero abanyamahanga bakunda ukuri ntabwo bakunda itekinika ibintu by'ibinyoma n'itekinika ubutoni bajya bawugira ahubwo bakuvomera kukaho ukavuga uvuye aho ibyo biva mu banyarwanda b'abategetsi b'abanyagitugu twe tuzanye ubuyobozi n'abayobozi bavuga bikumvikana ataraba bavuga ngo rikijyana ntibakijyana niba rigiye gusonga abantu no kubashyira ku misonga no kubaraza ku misonga niba bari ku isonga yego uratekereza iki birebe no gukorera urumva atangiye igisirikare kimwe cya Afurika urumva yego intebe kumwe ya Afurika ibintu byose akaba ari ikintu kimwe muri Afurika n'igipolisi kimwe cya Afurika na banki nkuru ya Afurika n'isoko rimwe rya Afurika ni ukuvuga n'imihanda hose hose ya gari ya moshi muri Afurika hose n'imisozi tukayitobora tukanyuzamo imihanda ya gari ya moshi
ibiyaga byose n'imigezi tugasiramo amato agatwara abantu n'ibyabo mu kirere no mu butaka no mu buvumo hose ya Afrika iteza imbere naho ibyo bya politiki y'abanyapolitiki gito iwaya waya politiki yabo icyo igihe turanze tuyisezereho tuyitere bye bye nyakatsi. Oya uriya wari umushinga wanjye wa Leta Zunze Ubumwe za Afrika kabiri bapapuze bagaza batanguranwa ngo nuko bafite amafaranga ari n'abategetsi bagashaka kuvuga ngo ryijyane uko kuvuga ryijyana ryanze kugerayo ubu twe turavuga rikumvikana niyo mpamvu tuje gushyira mu bikorwa imishinga yacu yo gushinga Leta Zunze Ubumwe za Afrika kabiri the United States of Africa two u Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afrika na Afrika tuzayigira umurwa mukuru w'isi nimba se yaravugaga ngo Leta Zunze Ubumwe za Afrika umurwa yateganyaga kuzabuhe nimba wa mushinga yaruwe wegeze ubimenya yego yego urumva umuntu yibye impamvu za perezida wa rudakiba impamvu z'abaruda nk'aba bamukeba bacu befuperi inkotanyi uko bagenda bakemuka imishinga yacu bakagenda bayikopera bayikora bakanayikorana nabi tuzuza ubuziranenge igateza n'ingaruka urumva igihangano atari icyawe ugikora nabi naho nyiracyo agikora neza akagitunganya kikaryohera abantu bakagira uburyohe bwiza budatera dayabete haba bakagubwa neza kandi kikavungukira nikibateza ibihombo ugasanga umushinga ugirwa na nyirayo na nyirawo igihangano kigirwa na nyiracyo nayo abamamyi igihe cyabo kirarangiye tubaze bacyura igihe.